ubwo rero kuba bitari byaza ntabwo ngiye nabiramireho cyangwa mvuga ngo nanze Imana kuko ibyo bitari byaza tirekanze nkwereko kuko mwababaje umuntu ubwo muri kuvuga ntabwo mubazi Imana yabakoreye ibintu nanye ndeba gutya yabahanye gute none se hari cyo bitwaye watse umuntu amafaranga zaburi nshya bakunze bazabwe nshya twongeye kubasuza mu izina rya Yesu turefuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe nitwa Plaisir ntaganzwa twishimiye kubakira kuri zaburi nshya ndetse dushimiye Imana ko yongeye kutugeza muri uru rugo twasuye umubyeyi ukuze cyane ugiye kutuganiriza ndabizi neza yuko biri buze gusubizamo intege abananiwe mu rugendo abakuze abakiri batoya twese ingeri zose ndabizi neza ko ikintu cyo kujyana n'umubyeyi kibuze kudufasha ndakurarika kugira ngo uzubane natwe biranashoboka cyane ko ushobora kuba uzi umuntu wafashwa n'ikiganiro ushobora kumusangiza kugira ngo twongere dusubizanyemo intege mu bugingo Imana ihe umugisha mu izina rya Yesu amen nkuko namaze kubabwira rero ndagira ngo murabona ko turi kumwe n'umubyeyi ukuze cyane ko kandi ntekeza ko afite byinshi biri ku mutima we ndagira ngo tumuhe ikaze mu izina rya Yesu murabona neza umubyeyi turaho Yesu ashimwe ahimbazwe kugira ngo rero ntaza kukuvuna ndaza gufasha mikrofone wowe utuganirize gusa nta kibazo ukurikiwe n'abantu benshi badukurikiye kuri zaburi nshya ndagira ngo ubasuhuze mu izina rya Yesu muraho sashimwe muraho cyane amakuru yanyu amakuru ni meza arakoze cyane umubyeyi wacu ndagira ngo rero tuganire ariko mbere yuko tuganira urabanza twibwire amazina yawe utubwire aho utuye hanyuma tuze kuganira neza twisanzuye abantu bagukurikiye n'abana b'Imana ntugire ikibazo rwose no kugira ngo dufatikanye muri uru rugendo rujya mu ijuru nanjye nitwa Marina Ikimana Impaye nkaba ndi umumama nkaba mfite umutware nawe n'umusaza nkanjye nkaba mbyaye karindwi abana banjye bose bariho ubwo nkaba nturuka nabanje kuba icyangugu Imana iranzamura inzana hano I Kigali ku murimo wayo ndaza hano I Kigali mamaze imyaka icyenda harya umwana mukuru yitwa nde umwana mukuru yitwa Tegibanze Geregore ni mama Geregore niko akwita se cyangwa hano akunda kwita umwana wo hagati yitwa mama Mariko mama Mariko yego mama Mariko ufite imyaka ingahe ufite imyaka navutse muri 17 navutse muri 57 57 harya ubwo ngubwo si imyaka 57 wone ufite mu myaka 60 na 60 ni ne ufite imyaka 30 ni urakuze ndi kugenda ariko umuntu ntago yapfa mu mwuka w'Imana rero ndakomeye kuri pe kuri ese Moble mu maso si konkomeye nkomezwa n'umwuka we mfite imbaraga rwose numva nkomeye nta kibazo mfite kuko Imana yandinze no kwitwaza akabando murabibona kubera kuko nanjye narayubashye nayo igomba kunyubahisha ariko siko narayubashye koko Imana narayubashye cyane none mbere yuko wenda dutangira n'ubuhamya tunaganira amaso y'umwuka aracyari mazima arareba neza amaso y'umwuka uko mbibona cyari biri kugenda amatwi y'umwuka se amatwi y'umwuka nayo arumva hanyuma se akanwa akanwa kuwite uwiteka yagukojeje kara ku munwa yankojeje kara ku munwa nibyo ndabyiza ibyo bintu siyo ariko tutaraganira ko nzi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntacyo uwiteka yenda gukora atarabanza kubwira intore zayo ziyitakira amanywa n'ijoro kandi ibintu byose ubundi bajya bavuga ngo icya mbere ni amakuru no muririmbyi aremye avuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kure cyane hatagera ibyago mbere ko tuza hano wari ufite amakuru ko turi buze yayandi atangwa n'ibigo cy'ijuru cyangwa Imana iragutunguye dore na kuko Imana ntabwo ibintu byose ntabwo ibivuga hari n'ibyidutunguza byari bimeze harimo ibintu Imana ikubwira ukicara ubizi ariko uyitegereje utazi umunsi n'igihe
nk'ubu dore sinari ndi hano ubwo rero nanjye natungu nta makuru Imana yaya yaguhaye makuru ya nari yasanganywe sinaza aho baturutse nziko barokore babayeho mu buzima bwo kugira amakuru nk'ubu ngo mu gitondo shaka wabyutse ukiragiza Imana cyangwa se ninjoro kararuse usenze nta kintu Imana yaba yakubwiye kiri uyu munsi ndaki utarusanzwe ubona cyangwa utarusanzwe witeze njyewe naroga niteguye kwenda nzamona abashyitsi bangenderera ariko simenye umunsi bazazaho ariko Imana yabimbwiraga ko nzatungurwa none se kwa abashyitsi n'undi muntu abagira bake batandukanye ku video yabikubwire nta mashyitsi wari uherutse kubona abashyitsi ndababona ariko namwe ni kubara abo bashyitsi ikibagenza ntabwo nkizi uti ntabwo nkizi none se turi abashyitsi ariko nako ibyari byose na turabashitsi utarusanzwe ubona mikrofone ntiwarusanzwe ubona bira bintu bigutunze imbere ntiwarusanzwe ubona ese ari amakuru yigeze uhabwa n'uwiteka ku buryo uri kugenekereza ukabona wenda ari ibi ngibi bisohoye cyangwa nyine niko kugutungura mbe yari yambwiye ngo nzatungurwa ariko ntabwo nari nzi ko ibi ngibi bizabaho bimeze gutya burya barakwiye ntibajya banabeshya rero uyaza kubarundira kuvuga ati Imana yarabimbwiye none se mubyeyi icyangugu waturutse ahagana hehe neza mu yekaritsi naturutse mu ikaritsiye ahitwa muri Nyamasheke ariko nkaba nari ntuye hafi y'ikibogora ikibogora y'ubujyumba simbizi none nkaba nari nshatse hafi y'ikibogora wasengeraga muri yetorero wasengeraga nabanje gusengera muri mu baporos bana ni baporo niho nasengeraga ariko noneho ngere ni Kigali sanga iryo tero ntari hari ndahindura njya muri ADPR umwa ADPR Imana yarabyemeye yabyemeye cyane bw'Imana abyemeye Imana ishimwe nahoze nkwitegereza mbona nta meta wambaye ndavuga se yaratakaye byagenze meta yanjye yaracitse ntabona nashaka indi ariko ndabikeneye kirwanje ariko yaracitse vuba ariko ku buryo ntari nabona inda ko ndikuyishaka Imana ibe umugisha rero ubu tugiye gusenga tubwire Imana ngo uyu ni umwanya uduhaye kugira ngo tuvuge imbaraga zawe tuvuge ubuhamya bw'ibyo waducishijemo hanyuma kugira ngo abanyamibabaro bishime abari bacitse intege mu rugendo bangire bambare imbaraga abari batentebutse bongere bambare bakomeze urugendo tagira ngo rero twiragize Imana yo mu kabera z'abane nawe kugira ngo ubamye ibyo kuduhereza ubuze kugira umumaro itorero ry'Imana Imana ikomeye Imana y'ububasha Imana y'imbaraga uteka nyiringabo aka kanya na kayo natwe Imana uteka nyiringabo turagusaba kugira ngo tumanukire uteka nyiringabo twiyereke kuko turi muri Imana ishobora byose ngwino tube hafi rero kandi tubere maso tubere ku rugamba Imana uteka nyiringabo ugiye witegereza Imana mu mitima yacu Imana ikitagushimishije Imana ugikure kuko uri Imana ishobora byose Imana uteka nyiringabo kugira ngo tubashe kubana nawe ngwino rero Imana uteka nyiringabo twiyoborere kandi Imana kandi uteka nyiringabo ndagusabye kugira ngo ntabari twebwe abari wowe gusa Imana uteka nyiringabo urikorera ndakwizeye Imana uteka nyiringabo ndi kumwe nawe n'aba bashyitsi nabo bari kumwe nawe Imana uteka nyiringapayi mwiza uze nawe ubane natwe Imana uteka nyiringabo urashoboye nta kijya kikunanira uri umunyembaraga nizeye ko ndi mu ruhande rwawe kandi ndi kumwe nawe ngwino Imana uteka nyiringabo rero utumanukire kandi Imana uteka nyiringabo yerekane uri Imana nziza uri Imana y'amahoro dore aba bashyitsi Imana uteka nyiringabo hari Imana baragushaka kugira ngo nabo bakubone ariko uteka nyiringabo yereke Hariti sanke monte saiti ranke monte sisi raiti sai monte sanke ranke ti wipa iti monteri sai aranke ti wipa iti monteri saiti aranke ti wisika monterai uri mana nziza uri mana y'amahoro mana turakubona igihe cyose nta gihe tutazakubona kuko uri mu ruhande rwacu dore abana n'abana batoya ariko uiteka nyiringabo nabo ndabakweretse mana uiteka nyiringabo ukomeze kubazamura ubaheke mu ngo by'amasengesho ukomeze kubitaho kandi ubakomeze
ubambike imbaraga zidasanzwe nabo bacurubanagure mana uwiteka nyiringabaho hari timonte sayi ranketi wimpa yitimonte risayi dore mana uwiteka nyiringa urabatuma bakagutumikira nawe ujye wivanga mu byabo mana uwiteka nyiringa wiyoborere kandi uri imana nzinzi uri imana y'amahoro mana hari n'abandi bari mu bihugu hari n'abandi bari mu rwanda tutari kumwe nabo ariko nabo mana uwiteka nyiringa bayobore kuko mana uwiteka nyiringa bo uradukunda kandi utwambika urukundo rwawe n'ukuri papa mwiza uratoranya tukakubona mana uriyerekana mu mpande zose mana uwiteka nyiringa bukigaragaza ariko wigaragaze mu ruhande rwacu turabigusabye mana uwiteka nyiringa bo rero uzuhagararane natwe kandi uzubane natwe byose urabishobora nta kijya kikunanira nizeye ko imbaraga riza n'ububasha n'ubwawe ngwino rero ubane natwe kandi udufate udukomeze utwiteho nk'imana iri kumwe natwe mana ibyo turabyizeye kuje kubikora kandi ubikoreye kwibasha mu izina rya Yesu amen amen murakoze cyane imana yo umugisha ndagira ngo none muduhamya ngira ngo ujye ubutanga ndakubeshyera ara none cyumba cy'amasengesho ujye ubwira abantu ineza y'imana ukabaha ubuhamya neza uyu munsi rero ntugire isoni cyangwa ugira ubwoba ahubwo imbaraga z'imana zisanzwe zibana nawe zikubemo numvisha ari n'ibintu ari kuri muragenda uniga mu isengesho ndabeshya kuki ubinize ni ibiki ngiye guhanura byari bimeze tubwire nacyo nkubwire ko nanjye guhanura turabanza amagambo ibyo turi buze kubigeraho nyuma nta kibazo none se si ibyanjye n'ibyawe ndabikubwira n'ubundi wabimbwiye se ko ndi kubona twahwanye se nawe nabonye umucyo ukurasiye nabonye ni ukuri uhagaze mu mucyo mwiza wumvishe ibintu birimo biranguranyije cyane ni ukuri imana yaragutoranyije ariko ko numvaga wagira ngo tuba turi kumwana umbanira n'ubundi turi kumwe burya abantu basenga bahuje ku mana imana irabahuza umwuka yari umwe imana iraduhuza ubona kuko ikirere ari kimwe none tugiye kugendana ariko mesaje yanjye use n'uri uza kuyibagirwa oya ntabwo nyibagirwa nyibagirwa ko ibintu biri butari bugende neza kuko imana yagutoranyije bizakugira ukomeye ko n'ubundi uri we ariko n'ubundi ho bizarenga ntabyo kuba ukomeye ntabyo gukora ariko ubundi ijambo ry'imana ravuga ngo wirata yirate yesu urumva undi iyo umuntu afite yesu rero gukomeza ngo ni ibintu izagukomeza mu mwuka mu mwuka ariko imana izamena kuri izo tarano zawe urumva urimo urasaza kandi twe turi kubyiruka ahubwo nanjye ndabishaka cyane kugira ngo nanjye nzabone abo nsiga kuri iyi si nabo ndi gusaza mu gihe ntari imana itari yanyura nanjye ntagifite imbaraga nanjye babashe kuba banzamura nanjye ndi kubasabira kugira ngo namwe imana ibazamura hanyuma reka twihute twiganirire uduhe ubuhamya bwawe urashaka gufata mikorofone kuyifasha cyangwa igufasha n'ubundi ati gani karibu ujye kuduha ubuhamya bwawe umuhamagaro ukuntu watangiye ukuntu wakoze umurimo w'imana naje no kumenya amakuru y'uko ufite umutware utaramurikirwa n'umucyo ndamufite urumva niho uri buze kuduhereza n'ubwo buhamya bwose utubwire ukuntu imana yabavanye icyangugu ikabazana i kigali mbese abantu b'imana bashaka kumenya uburyo umuntu ashobora kuba mu gakiza agakomera kugeza ageze mu zabukuru handi ijambo ry'imana rivuga ngo imvi zawe zanda ziba uruyenzi nyiguhetse ku mugongo wanjye mbo noneho njyewe ukuntu byaje njyewe ntabwo nashatse ndi mu gakiza ntabwo nashatse ndi mu gakiza mbega nabanje kwiga mu gaturika agaturika noneho mbona ibintu byaho ntibiri kumfasha kugira ngo bigire abinkura bigere naho binjyana nyuma zaho rero kuko imana hari umuteguro wayo ifite mu ruhande rwawe noneho njyewe nza kureba igihe kigeze nkajya mpura n'ibigeragezo nkibaza ukuntu ibyo bigeragezo nzabivamo bikanyobera ngashaka kuva mu rugo nanishatsemo niwe musaza niwe mugabo wa mbere niwe dusazanye ariko se wenda utararenga aho ngaho kugira ngo ushake
nawe washatse muri bya biha ababyeyi bajyaga bagera gutya bakarambagiriza umuntu bakakwikona ukuntu banye no umuntu arageze none mutegeza ko muzabana none njye niko byangendekeye ubugeze mu rugo umugezeho se warashimye cyangwa hara ntabimbyo fanga urashima cyangwa uragaya uwagomba kwita wakira nyine uwo Imana iguhaye wowe ababyeyi baguhaye nahise nakirwa Imana impaye ubwo ni Imana yabigenye kuko turasazanye nta wundi nashatse niwe nyine ubu nahise mfata ku Imana ariwe yamumpaye kandi Imana inyuza mu nzira nyinshi ubwo niho yabinyujije ubu rero umutware wanjye turabana akajya yinyurira hanga akizana abandi bagore ariko kuhava njyewe ntabwo nahabashije kuva mu rugo rwo kuko yatangiye kumarika afite dufitanye abana batatu noneho nkareba bwagenda mwumva sinshoboye kugenda nubwo njyewe naremeye ndicara ndatimba ariko ndavuga nti ibyo byose bizarangira mbobwa ubuhamya nawe nagiye mbukura bwa mbere kuko nawe n'icyo kigeregezo cyo guharikwa nkiri muto ubwo wari ufite imyaka ingahe icyo gihe nari mfite imyaka 27 noneho ntangira guharikwa maze guharikwa ndavuga n'ikintu nakora no kwiyegereza Imana najya mu gaturika nkumva simfashwa noneho nkumva uko nagiye niko ntashye ariko ndavuga nti ibyo ari byose nize Imana najya kuryama ngasenga nabyuka mu gitondo ngasenga niyambaza Imana Imana nkajya numva iri kujya inkura hano noneho nibwo igihe kigeze noneho nibwo nazaga kurwara uburwayi abantu bo mu waporo metodiste babaraje baje kunsengera ubwo nari maze kubona umukazana wa mbere umbe aho byari bigeze no maze kubona umukazana wa mbere guhereka ku myaka 25 bikarinda bigeze aho ukingira n'umwana bikimeze gutyo kurukumba n'urugamba ari ndimo ariko nizera Imana yanjye ko byose bishobora ubwo rero bigezeho nibwo nagiraga gutya rero kabiri Imana inkorera ibitangaza zanzu yazaniragamo abagore mbona arazishenye atuhereye ubu ngiye gutunga umugore umwe ariko se muri kiriya gihe cyabaga ari ikigeragezo ko nzi ko ababyeyi benshi muri kiriya gihe babaga bafite abagore benshi kandi ukabona nta n'ikintu bitwaye ugasanga babanye neza n'icyo gihe hari uwahuraga n'ikigeragezo n'utarahuraga nacyo bitewe n'imibereho yari iri icyo gihe ubwo rero nta kintu cyambabazaga cyane bitewe n'uko yari afite wenda igishobora kudutunga muri icyo gihe ariko nyuma zaho yaje mbega yamaze kujya azana abagore mbega nkajya mbona ibintu biri kugenda bigabanuka ubwo rero mbaye aho gutyo ubukene buba butujeho nuko bumaze kuza ko twari twiparanganyiza nyine tukareba utuntu ducuruza nuko bigeze ubukene buramfata nuko mufashe rero basi niyegerera Imana ndasenga maze gusenga Imana rero nibwo yamukuraga muri ibyo mbona iramuzanye maze kugera aho ngaho muri madati aho ngaho mu waporo nuko Imana iramuzana imaze kumuzana tuba turagiye ndize ndasenze maze gusenga nuko Imana iti nawe ndamuzanye Imana nayo iramuzana nuko ntabwo nari nzi ko bigomba gushoboka ariko Imana yanyeretse ko ndi kumwe nayo umutware wanjye Imana idukoreye uko bwihuse igihe cyose mwabanaga mutarakora tutarakora ubukwe Imana idukorera ubukwe birantangaza umutware wanjye arabatizwa mbatirisha n'abana batanu uwo munsi uwo mwakoze ubukwe mufite imyaka ingahe yewe byari bigeze ndebera ngomba kuba nari ngeze mu myaka nk'uko ubu ngubu ngeze muri 60 nari ngeze mu myaka nka 45 naho gihe bihagaze nuko rero uko amaze kuba ngo njyewe Imana ibarangije yarayanje kumfata nuko noneho imaze kunshyira mu gakiza ibyo byose irabinkorera umutware wanjye arampambura njye nkomeza umurimo w'Imana umutware yisubirira hasi nuko nyine ntiyako umutware we yarabanjije yarakijwe arongera atongera rwo nuko arongera aragwa nuko aguye njyewe ndikomereza nkomeza umurimo w'Imana komeza mu bukene nuko kugeza amagingo aya ngaya nkiri mu murimo w'Imana nuko ubwo rero nuko Imana yankoreye ibitangaza byo gukora umurimo w'Imana noneho bigeze irambwira iti
angaha ntabwo ari buzatora bitaho nzagutuza wenda utararenga aho ngaho umugabo umutware wawe yajya gutya akazana abandi badamu muri icyo gihazana abandi badamu wenda hari ibindi bintu byakubagaho harimo kwakunda umugore kubitwa afatwa nabi atotezwa byo byarabaga kuko atarakijijwe cyangwa byo ntago yabigiraga ibyo nyine kuko ntago yarakijijwe ariko mu ntago byari kubura umuzanya abantu haraye rero nawe ntago ari kureka kubikora nuko byabayeho ariko biza kurangira bitewe nuko namaze kwifatira agakiza mu gihe rero wari umaze kwakira agakiza nawe akakira inyuma akangira gusubira inyuma yongeye asubira muri kwa kundi bibiri ivuga cyangwa ntabwo yabisubiye ntabwo yabisubiyemo yakomeje mu nzira ze yateguye ariko uri kumva ngewe nikomereje agakiza kuko niko nashakaga kuko Imana yangiriye neza inkomereza agakiza ariko n'icyo gihe nabwo nta bibi byangezeho kubera Imana yakomeje kumukomeza muri kirya gihe rero icyangugu hari ikintu bitubyutse bidasanzwe abantu buzura umwuka wera ibitangaza biba ukumva ngo umuntu araguruka ukumva ngo abantu barakora ibitangaza bidasanzwe icyo gihe nicyo nawe wakirijwe icyo gihe nakirijwemo abaga bimeze bitere yari bishyushye neza bimeze neza numva rwose nanjye kwakira agakiza mbyishimiye cyane kuko numvaga rwose nanjye binejeje kubona abana n'Imana Imana yampaye agakiza ku buntu nayisabye ntayihamagaye ngo mpa agakiza iyo nyine niyabyikoreye ubwayo mu gihe cyanyu rero mwasengaga mute byabaga bimeze bite muri icyo gihe icyo gihe byari byiza cyane kuko nabonaga ari amahoro ari mu ruhande rwanjye nkabona no muri bagenzi banjye dusengana amahoro arimo nkabona rwose Imana iri kuduha umwuka wera twese duhamanyije ariko se ibintu by'ibitangaza abanyamasengesho wenda basengaga bi Imana ikaba igakora ni nk'ibihe waba wibuka muri icyo gihe Imana baragegeze bakoresha muri ibyo bihe byanyu muri ibyo bihe byacu nyine ari igihe nyine abanyamasengesho twafataga nyine nk'igihe ubundi rero tukareba nk'umuntu utishoboye tukagenda tukamutera inkunga tukagenda tukamutera inkunga yaba adafite ibyo kurya tugateranya amafaranga tukagenda tukamusura yaba afite nk'akazu nk'aka ngaka katubatse tukagenda tukagasubiriza nuko nyine ubwo nyine twaba dufite n'ubushobozi ngo amujye abanyamasengesho nyine ubundi nawe tukabafasha nyine wenda babuze nk'ubwatsi bakareba ukuntu babigiye twabigenza ubundi tukamwubakira hanyuma hari ibindi bitangaza Imana igikora gutyo ukabona umuntu yari arwaye arakize umuntu wapfuye baramusengeye arazutse ukabona abarozi barasengeye barakijijwe ibintu nk'ibyo hari ibyaha byarabaye muri icyo gihe se wenda ngo duheho ku mateka y'ibintu y'imirimo Imana yaba yaragiye ikorera icyangugu icyangugu yarabikoze cyane twatabaye abantu benshi Imana yatabaye abantu benshi turi mu ruhande rwayo mbega ikintu cyabanje cya mbere njya kujya mu gakiza n'igihe yabibanjeho mbega kugira ngo mfate agakiza neza yabanje kurwara cyane ibintu by'ibirozi mera mu nzu meze mu nzu bandogera ku nda indi mara imyaka icyenda nyifite mu mubiri ndi umuntu wicaye aho ngaho ntanyeganyega ntagira gute nuko nza gukira noneho ndivuza biranga banjyana mu bapfumu ubwo nari nafata agakiza baranga barongera ndongera ndagaruka ndicara mu rugo abantu baza kunsengera baje kunsengera rero Imana irambwira iti ninjye uzabyikora ninjye uzakwikiriza nuko iyo nda rero ubuhamya bwayo ni burebure niba twabuganiye n'usimbizi ubuduheho nta kibazo njyewe rero ukuntu Imana yamvuye iyo nda naratukuye rwose iyo nda yari yameze arindwi noneho niho nafatiwe noneho ya nda yameze arindwi rero ndayibana maze kuyibana ubwo inda ikajya inkoroga nkajya kwa muganga bakameka mu ngobyi uzi uko bahekaga mu ngobyi napfuye ndi kuva cyane nkagenda nagera kwa muganga Imana ikongera ikankiza nkagaruka mu rugo gutyo birinda iyo bigenda gutyo inda ndayibana kugeza ubwo ndanyije imyaka icyenda mfite iyo nda inda rero ndagenda ndatukura mba umuntu w'umuhondo nsa n'agakarabyo nuko ndagenda ndabyimbagana ngana n'iyi nzu
ukusohoka kwanjye nasohokaga ari uko bamfashe nirebagamo nk'ikiyorero gutya umubiri wanjye warabaye intuza nuko nyine bigezeho ndavuga nti igihe cyanjye cyo gutaha kirageze mugiye ndi kuvuga ngo ngiye gusezera ku bantu banjye Imana yohereza abakozi b'Imana baraza baransengera bamaze kunsengera ubwo nibwo nagiraga gutya rero numva nangi umubiri wanjye atangiye kuza amabeho none Imana irambwira iti mwana wanjye ngutereje umusozi inkumano yundi niho ngiye kugutabarira byaba indi yarabikoze njya gusengera hano ntarinzi Imana irangyana ifata ukuboko yonyine turagendana nayo ngiye kubona Imana aho inyoboye niho nagiye ndagenda baransengera bamaze kunsengera banyereka hano nicara noneho pasteur ati uyu muntu Imana yarayimunyeretse none muze tumusengere baraza barangota baransengera amazi akajya manuka mu mubiri wanjye agashoka akagira nkiriya myendira bora ihinduka nkaho n'imvura nyagiye nuko baransengera cyane bikomeye kuko ubutse bwari buriho noneho bamaze kunsengera ubwo nibwo nagira gutya rero mbona numva ntangiye koroha mu mubiri ubwo rero Imana irambwira ngo humura ugiye gutabarwa nanjye ndagutegereje ubwo rero baranjyanye banjyana ku cyumba cyabo bansengera iminsi itatu ariho ndi y'amazi kugeza ubwo nkambunsemo anshiramo ndongera mba umuntu mutoya ubwo rero biraza gutyo ibitangaza Imana yankoreye abantu bari bandoze Imana yarabahamagaye nabo baza ku icyo cyumba turajyana ntazi ko aribo bandoze tubana nk'uko duturanye n'aba bakajya baza hano gutya abari bo bangira gutya Imana yambwira iti ndabazanye ngiye kubakwereka inkorera ibitangaza ngiye gusenga numva abantu barambwiye bati ahantu uri kujya ni hehe reka natwe tujyane abantu turajyana tugezeyo nuko Imana rero mpageze bampi yanjye ntebe barababonye babicaza nk'ari yadutandukanye nuko niyo nibwo umupasiteri nibwo ababwiraga ati niko aha muhagejejwe nande ati niko tuhigejeje ati niyo mubyeyi uhatuzanye nuko ati niyo mubyeyi ubazanye ndati muramuzi se bati turamuzi none se ni umuntu yagizwe gutya nande nuko baramubwira ati aravuga ati ntabwo tumuzi ntabwo mumuzi ati noneho mukanya turareba uwo ari we Imana icyo gihe yakoze ibitangaza abantu irabavuruguta tirekanze nkwereko kuko mwababajije umuntu ubwo muri kuvuga ntabwo mubazi Imana yabakoreye ibintu nanye ndeba gutya n'amaso yanjye irabahana koko yabahanye gute yarabahanye abantu twarasenze turasenga abantu buzura umwuka ntari umwuka turasenga cyane abantu bakarahika bakihirika aho ngaho bakagira gute Imana irambwira iti urarebye ati nanjye warambabaje nanjye ngiye kubababaza ndakora barabasengera bamaze kubasengera nuko biriwe aho ngaho umunsi wose urira nuko noneho bigezeho pasiteri arabasengera ati ngaho nimugende atari ku uyu muntu nimwe mwamugize gutya kandi abagirira neza arabibaza byose nk'uko muri kumbaza ibi nabo barabisubiza bati koko atugirira neza none se kuki mwamwiciye umwana we mu nda noneho bimeze bite Imana ibitangaza yankoreye nyuma y'ibyo uwo nguwo nibwo avugaga ati ntabwo ari twe undi ati ni mwebwe nuko bigezeho baza kubyemera baje kubyemera Imana irabarekura baragenda nanjye nguma ngo baransengera kugeza ubwo norohewe noneho bati pasteur ati niko se ati turashaka ko tugusengera ugakira uyu mwana ntawe mundu uzabona ntazaba umwana barangije kumukiringa nuko umwana rero nibwo bambwiye bati twebwe tugiye kugenza gutya tugiye kugusengera ukire ubone ubuzima bwawe indaba Imana yarayisongesheje ntabwo yayikuyemo ngo nyibone baransengeye nkanya mbona nayandiri gushonga yandira shira inda imaze gushira imba umuntu muzima inda ntiyavuyemo ngo nyibone nibwo buhamya bwa mbere nabaha kubwo ibitangaza by'Imana kandi narakize Imana ishimwe aho ngaho niho suhera ukizwa rero aho ngaho niho nahereye mbona uyu mwuka wera ndatangira ndasenga
kabiri Imana ikanzana abantu nsengera abantu babarwayi nkanje nkuko nari narwaye n'abasengera bagakira abafite inda babyara bapfusha bagakira ababyeyi bafite inda bagakira bakakira batabazwa Imana Imana gukoresha igitangaza Imana yaba yarakoze usengera n'ubu kandi bitangaza cyabinkoresha nibe bitangaza Imana yaba yarakoresheje uri cyangugu bikomeye ku buryo nawe uje ubyuka uvuga tahana Imana yakoze ibitangaza pe imesheje yagazana nk'umuntu w'ikimuganga musengera gahaguruka akire mbo umuntu urwaye wavunitse yazana mukoraho hahandi yavunitse agakira abantu benshi barabizi ko ibyo bitangaza Imana yabinkoreshaga kugeza ubwo abaturage bavugaga bati tuzakubakira ibitaro abantu bose bagusangemo ubundi ujye ubakorera ibyo bitangaza bakire n'ubu ngeze hano rero birakomeza abaturage bavuze bati tugiye kuzakubakira ibitaro abantu bajye bazangaha ubasengere bakire ntabwo waba waragize ubwo bavuga uti wa mungana ubu niba bikora nasenga ntibikunde ntabwo abaturage bazamerera ntabwo ibyo byigeze bibaho ahubwo barishimaga cyane bakavuga bati tugize amahirwe byakomeza Imana ishimwe none se tate wanjye nyuma yo kusengera abantu bagakira nta bantu baba barasengeye ni Imana ikavuga ati igihe cyo gukira cyo ngo siki ibyo birashoboka kuko Imana ikiriza igihe cyayo niba ari umuntu ushaka gukira ako kanya araza wamusengera agahita akira kuko Imana yari yabiteguye ko umunsi ari wagomba gutabarwaho hanyuma hari ikindi kintu nari ndimo ntekereza kukubaza muzehe wawe ntabwo yigeze yakira agakiza ariko siyo yumvaga Imana igukoresha imirimo n'imitangaza nk'ibyo ngibyo ukabona abantu bose baraturuka imihana n'Imana baje kugushaka we yasigaraga yumva ameze ati wumvaga atekereza iki we nyine kuko atarazi ibiri kumbaho nibyo yabonaga ndi gukora akabona wenda ko bitigeze bibaho we yaravugaga ati ibi ngibi ukora ntabwo mbishaka ariko nyuma zaho Uwiteka kuko ari we wanyishakiye ku bushake bwe ni wamucishije bugufi ndajya ngo duhere rero ubuhamya bw'ukuntu waje kubana na muzehe wawe atakijijwe wuhukijwe kandi Imana nagukoresha n'ibimimo n'ibitangaza ibintu bikomeye nk'ibyo ngibyo ubuzima bwari bumeze bute wowe n'umutwara wawe ubuzima bwari ubukene ariko ubukene bwanjye nkabwitwaramo mu bukene nkitwara neza nkitwara neza nkabwitwaramo nyine uko biri kose nkavuga ndi umukene ariko nkizera ko mfite Imana wenda izagira igihe nanjye ikagira ikimorera ariko usohoka abantu te na muzehe wawe muzehe wanjye n'ubu uko twari tubanye n'ubu niriko tubanye mwabaye muhanye gute rero nibyo nshaka kumenya ukuntu umuntu w'umurokore ufite impano zidasanzwe nk'izawe abana n'umuntu udacijwe kandi bakabana bagasazana nibyo nshaka kumenya kuko hari abantu bajya bagwa ari ababyeyi ugasanga yaraguye kuko ngo umugabo we adakijijwe cyangwa ugasanga umugabo waraguye kuko ngo umugore we adakijijwe njyewe rero maze kwakira agakiza iby'isi byose numvaga bisa naho n'ibintu by'inabi nkumva asa n'umuntu byerekeje kure nkumva rero nta kintu agomba kumbwira ngo kimfate ku mutima njyewe byakoraga nabifata uko biri n'ubu ari inywera inzoga ye akaza tukajyana ku itego gitaro ku buri tukaryamana ariko ikiza Imana yankoreye ni iki yayinywa atayinywa ntabwo impumurira none se yikorera ibye ibyo ngibyo byubasha kubihangana ariko se noneho mujye utangiye guhura n'ibigereza kuvuga ati wa mugore wese nshaka kwimunsa uva hano ngo ugiye gusenga cyangwa se akaba yagukubita akavuga ati ndakwiyamye n'abantu buzana hano ngo urabasengera ibyo iyo byabaga byakubayeho wabyitwaragamo gute kuko hari igihe bigera ukabona yuko umuntu ari kubangamira agakiza kawe byanze bikunze ngewe ikintu nabonaga bishaka kumba ikintu cyashaka kumbangamiraho kuri we naragisengeraga byabaga ari nk'ibihe byashaka kukubangamira ukabifata igihe cyo kubisengera nk'ubu nyine hari ukuntu wenda igihe kiza nk'ubu ngubu nko mu ikorona ngo urugero nko mu ikorona urareba ko nta bantu benshi bagiye basenga ariko narabikoze kubera Imana kuko niyo yampaye uburenganzira ariko ngiye kuko hari icyo navuganye n'Imana nzi ko Imana ndi gukorana nayo ngiye ibyo bavugaga byose nta na kimwe nashyiraga mu gutwi kwanjye ngiye narituririzaga kuko narinzi icyo ndi gukora nari nzi icyo ndi gukora kuko Imana niba aransangaga yarambwiraga ati ndi kumwe nawe ibi byose bizakubaho uzabyihanganire njyewe nzikorera
icyo nico kintu cyakwangamye nda kumutware wa ariko sari ibindi bya byarakubangamye kuvuga ati ibi bintu ushaka ndangaye bishaka gutuma nanagwa kubera umutware oya ntabyo nta kintu cyongeye gushaka kunsubiza inyuma njye nakomeje mugamba zanje gusa n'Imana yanje nyuma yuko cyagiye ageze mu rusengero akongera akagwa hari ibintu byinshi yese areka birimo wenda kuba yagukubita kuba yakuci inyuma ibintu nk'ibyo yese bireka ntabwo byose byongeye kongera kubaho ahubwo mbega yakomeje zamuka nkabona ndetse n'ari kunyubaha mu bintu nkora akabona bigaragara akavuga ati umuntu ntabwo ari uri kwikoresha koko ngo nubwo adashijwe ariko Imana yawe agira gute arayubaha cyane urumva yuko wowe warahamije ageze aho naravuga ati uko byagenda kose uyu mubyeyi uyu mudamu nashatse afite indi afite Imana muri we nawe arabivuga rwose ko Imana yanjye arayubaha turagiye rero abaturage bavuze tugiye kukubakira ibitaro cyangugu uzabyiza ugira utya usengera abantu bazabaza bakugana ariko wenda ntibyaba dore ko ibyo bintu wenda Imana itanabyemera ariko se wabashije gute kwihanga ku ijambo ry'Imana bavuga ngo wicisha bugufi akubaha Imana n'ibindi bintu byiyongereho wabashije gushobora ikintu cyo guca bugufi gute kugera ku kigero abantu bageze ku rwego rwo kuba bumva bakubakira ibitaro bitewe n'impano ikomeye iri muri gukiza abarwayi uko nabyifashemo kuko nari nzi ko bindimo njyewe kuko ubona wankoreshaga nari ndi kumwe nawe njyewe natumbirira gunkoresha ntabwo numvaga iby'abantu ariko nabwo nubwo bari kubyubaka nk'abamari ariko yabikoze Imana Imana niyo yabikoze kuko yashakaga kugira ngo ubwo bubasha nkomeze mbukomeze mfite aho ndi amen hanyuma rero ni ryari utubwiye ko mumaze imyaka 9 muri Kigali bya byose ubwo mwaje muri 2012 byaje kugenda gute kugira ngo Imana iyite mukomoza Kigali njyewe twagiye gusenga mu butayu byabaye nk'ibintu bintunguye cyane nagiye gusenga mu butayu maze kujya gusenga ubwo turasenga cyane numva Imana irambwiye ngo witegure kwimuka ni njyewe ati Imana iti witegure kwimuka ndakwimuye ndakujyanye arantu ugiye gukorera umurimo wanjye Imana riranza ndabihakana ndavuga nti ngibi wenda uri yabo yanavangiwe ubimbwiye nireka nkomeze ntegereze Imana niko ari ibimbwiye nuko rero nakomeje ntegereza Imana twongeye gusubira mu butayu nta cyumweru kirenze n'ubundi Imana yongera abimbwira ngo ndakwimuye vuba byihuse mbega nanone ibinjyana kure maze kunjyana kure ndibaza nese Imana yakoreshaga abandi bantu yakoreshaga abandi batandukanye nanone ndagenda ndasenga ni kuko Mana se ibintu nibyo Imana iranyisangira irambwira iti nibyo ndakwimuye ndabibaza nese kunyimuye kandi wenda hariho narimenyereye bizagenda gute nzatungwa n'iki nzamerane ati ninjye uzagutunga iranambwira iti aho ndakugeza aho anura ururukira ahantu urarara bwa mbere niho nanjye nzakubakira ati inzu nzayiguha nzakubakira nuko ubwo rero tugeze ino ibanza kumpa inzu y'ubuntu waje ute ndagira ngo tubire ukuntu waje ariko utarana tubire ukuntu waje ibyo bintu Imana yarabikubwiye yarabimbwiye muzee wawe akuriye icyangugu yavuka icyangugu anakurira icyangugu waje kubimubwira byakira gute ndagira ngo nabyo ntubisiga mbo muzehe yarafite akazi ni Kigali ko yazaga kudeya nyine udufaranga yakoreraga nk'umuyede nyine ngo akaza gukorera udufaranga nuko nawe yari ari ni Kigali wewe uri cyangwa njyewe nari cyangwa noneho yagezeho nza kumuhamagaza umwana ahamagaza umwana mu rugo amuhamagaje namubwira nese ko Imana ikungira cyane kugiye kwinyimura uzabyemera nuko arambwira ati byose ninde wabikubwiye nuko arambwira ati ngiye ndi kumva rwose Imana iri kubimbwira cyane kandi kubinshyiramo kunzimuka nuko
nibyo ngibyo ntabwo mbizi n'Imana izabyikorera kuko ariyo yabigambiriye nyine ku munsi wo kunyimura tujya gusenga turamutari kwa kabiri kwa gatanu naraye muki kwa twaraye mu butayu turi gusenga nuko nanirambira ngo kwa gatanu ndakubwiye ngo kwa gatanu ugende bitegure uzararaho naguteguriye nina atike mfite Imana irambwiye ngo amatike ndayafite Imana kwa gatatu yangijeho amafaranga agomba kunzana yaje ata amafaranga ukuntu yaje umutware wanjye yarahembwe udufaranga yari afite nuko sinzi n'undi wamuhaye andi nuko rero amafaranga aranyoherereza ayanyoherereje babimora bihuye n'itike rigomba kunzana nuko rero mbibwira umutware rero ntindaje ninje Kigali nisina hazi uranyobora nuko ati ngwino ati ndaza kugutega nuko rero ndagenda niga imodoka ndaza Imana yashyikije aha ngaha hano ku uyu murenge hano niho nabanje Bari ya hepfo naho muzehe yari ari nuko ndaza rero turabanye tumaze kubana Imana iti nguhaye inzu impaye inzu y'ubuntu imaze nk'imyaka ine wayibayemo ute se wayihawe hari umuntu yakoresheje wari warayubatse ariko atayituyemo nuko none habaye intije nyine byo gucumbikamo Imana irambwira iti nda ubaye ahanga nuko inzu nyibamo bigezeho nyirayo igihe kigeze ati ndashaka kuyubaka neza turimuka dukodesha ukwezi kumwe Imana yongera ishakira indi nzu hirya gatoya nuko maze kuyishaka nayo nyirayo ati njye sinyankodesha inzu yanjye atuyirimo nayiberemo ubuntu nyibamo nayo nyibamo imyaka itatu nuko nyuma zaho rero ubwo nyirayo nawe ati nanjye ndashaka kubaka ahandi ati ndashaka gusanura nuko dukodesha inzu ariko ndavuga nese Imana ko ngeze mu byo gukodesha kaburuzi nta kazi ngira nta mafaranga nzabona bizagenda gute nuko Imana irambwira ngo humura ndi kumwe nawe ngo amafaranga nzajya nyatanga nuko inzu ndayikodesha ibihumbi makumyabiri ariko ntabwo nigeze mbura amafaranga y'ikode Imana yagiye yampa mu buryo ntazi mu buryo butandukanye ndi kumwe na muzehe muzehe nawe nta kazi agira ntabasha gukora nuko ubwo rero bigenda gutyo kugeza ubwo ejo bundi Imana sinzi ukuntu yabikoze irambwira iti ikibanza cyawe kiri hano se Imana kwa n'amafaranga mfite ubu kibanza cyangwa nzagishoboza iki Imana irambwira ngo ninjye wakuzanye nuko rero ikibanza nanjye cyavuye mu busabusa ntazi uko Imana yabigenje ngiye kubona mbona ahantu ntahabonye nze gute mukecu mbara umbwire ukuntu ahantu nkangaha ahangaha ukuntu twahabonye twararebye tubona ari icyangwa twari turi tubona akabanza kaho n'ubundi ntacyo hamariye urikumva n'ubundi ntacyo hari hamariye mbega bwari ubukene gusa umuntu agari hatoya mbega adakwiriye none nk'ubundi bwo twavugaga tuti mureke dushaka ukuntu twagurisha turebe ukuntu twabona akabanza hano nuko tukabona bari kuduhenda ariko Imana ukuntu yabigenje yatubuye amafaranga yaho ku buryo nanjye ntabikekaga ko ayo mafaranga agomba kuhaboneka nuko amafaranga rero maze kuboneka kakabanza Imana yari yakanyeretse ukajya gusenga ati ikibanza cyawe ni iki nani sinzakibona gute kuruzi nta bushobozi mfite nuko ubwo amafaranga tuyabonye nuko turapfundikanya tumaze gupfundikanya kurene ubwo twagira gutya sinzi umuntu wamfashije ampaye mu 1500 1500 tubikoresha tuyongera kuri ayo ngayo ubundi aka kabanza ndakabona muhita mwubakamo inanzu abaturage rero baransananira nuko sire yo gusenga rero ni byiza ubwo abaturage baraje baransananira bamwe babumba utudafari abandi
bakajya bafasha kututuba turareba turashaje nuko batitwe tugize gutya tubona aho abakinze umutwe uko nuwo nyirunzi nawe ari kwishaka vuba byihuse ubu ndeba ukundi no mu cyiciro cya mbere nuko nyine ndagiye nafasha ubufasha mu buyobozi bati umfasha ntabwo bwakugeraho vuba nibagende bashakisha ukuntu bagusananira ubundi bakubakira akazu uzabukinze mu mutwe nuko bati murakoze ntabwo twavuga ngo twareka kw'abaturage babasananira barabyemera nta nuwansenyeye abagize gute akazu rero ngashinga hano gutya ubwo nuko yangana hageze hanyuma urebye imirimo Imana yagukoreshaga icyangugu n'ubungu imyaka umaze muri Kigali Imana yaragusobanuye impamvu ikuzanye Kigali Imana yarabinsobanuriye yansobanuye ko ngiye gukora umurimo I Kigali umurimo wuhe umurimo wo gusenga wo gusengera abantu ngafasha abantu nyine barwaye ngafasha ubabyeyi mbega imirimo yose ndayikora uko wakoraga icyangugu n'ungu ni kukora cyangwa ngo biragaragara nkuko utangiye gukura nyine n'imbaraga zigenda zishira zo gusengera ahubwo ngo ni cyane n'Imana iri kunkoresha bikomeye kuri ubu abantu bazana baje gushaka bakakura Imana rwose abantu rwose bakura Imana ahangakiriye abantu benshi kuvaho mpagereye abagore batabyaraga barabyaye abagore bakuraga mu amagaba arahetse abari bafite ubumuga nabo bamwe bakize abari bafite hari n'abavuga muri karayesi bakaza nk'abasengera hano bagakira ubwo mbega yakoze ibitangaza indwara zikomeza irakira ni indwara zikomeye zirahakirira umuntu waba arasengeye Imana igakora igitangaza afite uburwara indwara ikomeye uwo muntu ntabwo ari hafi cyakora yakomeje aragenda yamaze gukira aragenda asubira hanze kuko yari ari no aje kwivuza ambwira ko ubwo burwayi yari ahumaranye imyaka 12 ariko uwo muntu twaramusengera yari arwaye mbega ni nko ku namagini bari bamusizemo namagini bakamuvuza hose ariko batazi izo ndwara ari bwoko ki ariko bamaze kumunzana nge nabonye ari amagini bamusizemo baramufashe bamujyana ikuzimu mukurayo maze kumukurayo ubwo nyine arazamuka ubwo muzamurayo maze kumuzamurayo umuntu ndamusengeye kugeza ubwo umuntu ahagurutse arahagarara aragenda abyinira Imana bamuzanye bamutwaye mu maboko umuntu warangije iyo myaka yose adahaguruka umuntu arahaguruka baramushonera baragenda none se muri zino ndwara ndazigiye zikomeye abantu benshi banazi zivura kwa muganga zitavurwa nk'izino za diabete za kanseri za sida hari abantu baba barabaje hano baje wenda ngo basengere cyangwa ubundi mbaraza baraza ariko Imana ntabwo yari yanyereka ko bakize ariko harimo abaza bashima Imana ngo kuba bari ntabwo ariko bameze Imana ishimwe hanyuma uyu munsi wa none ukomeje gukora umurimo w'Imana ariko ugereranyije umaze nk'imyaka ingawe ukijijwe uyu mwaka ni wa 18 nkijijwe umaze imyaka 18 ngo ukijijwe ufite mu myaka 47 gutyo muri imyaka 18 Imana yaguhaye impano zikomeye zo gusengera abantu z'ubuhanuzi zo kumunyamasengesho kandi maze kumenya ko muri no Kigali harimo abanyamasengesho benshi ariko ubona bafite ubuzima bwiza kuko ari abanyamasengesho nyine umuntu arazaga gusengera ukamusengera niba ari umuntu wari warabuze urubyaro yamara kubona urubyaro avuga ati nzanye ituro akakuzana nka miliyoni cyangwa se akatereka imodoka aho ngaho babyita iturongo ry'abahanuzi ese wowe ubwo buzima bwo bumeze bite iyo uvuze utubiba mu cyiciro cya mbere mpita ngira ikibazo nkavuga nti se uyu mubyeyi ko ari umuhanuzi ni gute ajya aba mu cyiciro cya mbere kandi abantu benshi ubuhanuzi bubakijije njyewe rero ibyo Imana yasezeranyije byari bitarashyika kuko yambwiye ko ikindamishije ariko igiye kunsubiza ubwo rero kuba bitari byaza ntabwo ngiye nabiramereho cyangwa mvuga ngo nanze Imana kuko ibyo bitari byaza ariko Imana yambwiye ko ije gukona none se kuki ubwo nemfite ikibazo ni kuki niba usengera abantu bagasubizwa kuki utabaka ituro ngo wenda nawe urebe ko wakwikenura wowe na muzehe wawe njyewe
Imana ni inyambika. Imana ni inyambika. Bege irabakoresha ubundi ho kubwonye nabantu nakundi. Kuko ari Imana ibakoresheje nyine ariko ngo uri kumva. Imana ni intunzi mbega muri make. Nange ubwo narimo nkubaza kwa nabandi bantu z'wendi byo ni babikora sibyo ngenda nabazi benshi kuki wowe utavuga uti mbere ko ngusengera ugomba kuzana ituro ugomba kuzana amafaranga kuko natwe uyu no muri modukora umunsi kumunsi nkorera Imana ntabwo nkorera amafaranga none se hari cyo bitwaye watu umuntu amafaranga dore ko niba ajyari bujye kwa magatanga mu 50 agusigiye 10 aje bya bitwaye kuko ba musengera gakire oya ntabwo ibyo nabikora bwo utabikora kukani ntacyo bitwa ntabwo nabikora kuko ntabwo nshingwe kwa kumuntu amafaranga n'ese mwatsari cyo cyakimo nyamwatsi kibazo cyabakirimo kuko ntabwo Imana yambwiye ngo nzakumuna amafaranga n'ese ijambo ry'Imana ko bivuga ngo umuntu umukozi w'Imana agomba gutungwa n'umurimo akora kuki utayumwaka wonya ntabwo naye mwaka ntabwo Imana yabinsezeranyije ko ngomba kwa kumuntu amafaranga kuko namwe nkorera Imana ntabwo nkorera umuntu None se abapasiteri ko bahembwa ku kwezi kandi nabo babakorera Imana kubera icyo nk'umuhanuzi bateguriye njyewe ntabwo yabinteguriye ifite uko izangenza ubwo nyuma y'ibi ariko njyewe ntabwo ibyo ngiye nabikorera abantu none ubwo Imana ntabwo yabirobanura ku buto oya niba bamwe bahembwa wowe nuhembwe kandi wenda ari nawe uvunika burya guterera imisozi biravunanye nanjye nterera imisozi biravunanye ugiye gusenga Imana ugiye gusengera ibyifuzo by'abantu Barize ukagenda none nta nitike nta nibyo kurya wasize mu rugo. Ya umuntu agasubizwa ntugende ikintu ubona ubwumva Imana yabitarobanura ku buto. Oya. Imana ifite uko icyo yakuvuzeho. Imana ifite icyo yakuvuzeho ntabwo nakorera ntabwo naje n'ikiganje gukorera amafaranga. Kuvuga ngo umuntu ngo araje ngo ararwaye arakize ngo ni njye nige kumwaka amafaranga. Oya ntabwo Imana yabintegetse. Uwo nguwo uri kumva ukorera amafaranga uri kumva nawe uri kumva afitanye uko akorana n'Imana ye ariko njyewe ntabwo Imana ibyo yabintegetse ko ngomba kujya na kumuntu amafaranga none si nimba uwo muntu waka amafaranga akorera Imana mu ijoro nk'iyo ukorera wowe kabuta yaka ubwo ntiyaba arimo ikibazo ku kibazo kuri njyewe si kuri uwo nguwo waka amafaranga kuko nigeze kumva umuntu yitwa Harya barasi petrola avuga ngo pfana ifeza za impano y'Imana ntigurishwa ninde hari ngo impano y'Imana ntigurishwa ubwo so umuntu ntiyaba afitanye ikibazo n'Imana wenda we niba wowe wumva ntaki Imana itarakubwiye kwaka amafaranga wakabaya none se umuntu ugurisha impano y'Imana ubwo bari kumwe n'Imana we cyangwa bari kumwe n'indi Imana itari yo ubwo niko mbibona hanyuma umubyeyi wanjye rero ndagira ngo nkubaze ni iki kintu cyaguteye imbaraga yo kumvira Imana ngo uve cyangwa uguze ikigaru utahazi ukumva ko ari ijwi ry'Imana rwe ngo uguze kandi ukaza ufite ibyiringiro by'uko Imana ikujyanye i Kigali izanagutungirayo njyewe nari mfite ibyiringiro kuko imirimo yo nkoreshaga nabonaga ko izantungira n'i Kigali nabona ko Imana yari intungiye hariya ishobora kunzana hano i Kigali kahantungira Ni ukuvuga ngo Imana yagutungiye cyangwa ntiharanirwa kugutungira muri Kigali ntabwo yabishobora burya abantu ko tubura ibyiringiro ariko burya Imana ni nziza none se umbwira mutse kubwira iti igihe ntinararwaye cyo kuza kuba muri Kigali kuhankorera kirahagije ubu noneho mfata utwawe ujya i Kibungo wajyayo cyangwa Imana ifite ububasha n'ubushobozi kuko ariyo yanzanye n'iringiye kandi niyo ngenderaho nibonye ko ari igomba kunjyana yahanjyana kuko nzi ko nanyuze ahantungira yahantungira ariko aho yashatse kunshyira naho ngaho ndi uyu munsi wa none uravuze uti ntago njyewe Imana yantumye kwakabana amafaranga ngo mbasengere mu by'ukuri uramutsuye n'ikibazo hari abantu batajya bagira conscience ugira gutya ukamusengera akagenda ntagikira gusigira ariko hari n'abantu b'Imana Imana inasore kuvuga ati umubyeyi rero nubwo agusengeye ariko wenda ntabwo bimeze neza musenge nk'agahumbi k'isukari cyangwa k'umuceri agaburira umusaza bibereho neza bikagenda gutya ari nako Imana igenda igutunga ariko se uramutubuye n'icyo kigeragezo ukaba wamara nk'umwaka nta muntu urwana atanu
nta kazi ufite namuze nta kazi afite wabyakira gute muri wowe wakumva banye gute n'Imana ibyo byose urumva munashaka gukomeza ku kintu cyane n'inzara inzara ikakwica pe kandi abantu bakarushaho kwisuka baza ngo basengere Imana rero yakuzanye muri ubwo buryo na gutunga ishobora kugukoresha ishobora kusanga ndwaye ndi hariye nta n'igiceri cy'umugansengera igihumbi cyagihumbi ubona nka kigura imiti undi akaza akavuga ati reka ngusigire isukari ibyo bibaho naye nikubazaniye rero noneho Imana mutifunza abo bantu ntibajye na hatanu baguha kandi bakajya baza ngo basengere wabyakira gute Imana nayo ntabwo yabikora njye njya nizera Imana cyane ko idashobora kubikora ariko se ntabwo wenda waba warigeze kugira agatima uvuga uti ariko igihe nasengeye abantu hari nk'igihe umuntu ashobora kuza afite icyifuzo cyo gusengera wenda amafaranga miliyoni wenda 50 n'urugero nsengera rwose mbohoreza ayo mafaranga cyangwa se ningira amahirwe nkabona ahantu runaka ndahagurishije nzashima Imana ukabona nyine urasengera abantu bagasubizwa no mu buryo by'amafaranga ntabwo ugitekereje uvuga ute ariko nta kuntu na mubwira nanjye akampa ku mafaranga dore ko nabisengeye Imana ikabikora ibyo ndabasengera bikakoreka rwose ni ibintu bibaho ku ruhande rwanjye ndabasengera umuntu wese uje ufite icyifuzo kimugondamiye araza rwose namusengera kigasubizwa cyasubizwa uri kumva aragenda wenda nko muri ya mafaranga nkabona nzanye nk'igitenge gifunze ye kuri kugushimira kugira ngo ashimire ubwo ntambara muri ubwo buryo ariko zubijya ryo ntagaba riba rituro azanye ryo muhanuzi rishaka kuzaguteranya nimo nishimwe abaje gushima akambwira ati ndagushimye simba nakimusabye ntabwo akimusabye ntabwo mba nakimusabye aragenda ku giti cye Imana ikamukoresha wenda nk'ako gatenge nkaka kagenda kakagura nk'amuntu arakanzanye ati nje kugushimira ku ibyo wankoreye ku ibyo wasengeye byasohoye ibyo bintu ni byiza hanyuma turimo tugana ku musozo rero uri umuhanuzi umaze igihe kinini muri uyu murimo sibyo nize ntambara ukurikije ukuntu wakoze uyu murimo ubona ari ze ntambara abahanuzi bahura nazo ku buryo barangaye izababuza ubugingo kandi barakoreye Imana igihe kirekire intambara abahanuzi bahura nazo mbega abahanuzi cyane duhura n'urugamba urugamba rero rugaturuka nko mu bintu abantu bishyizemo ishyari ikintu cyitwa ishyari ubu ngubu umuntu ashobora kuba yangirira ishyari yabona nk'uko ndi gukora uyu murimo w'Imana akandeba ati uriya mukecuru ntabwo akwiye gukora uriya murimo w'Imana ni umupfumu urumva cyangwa se ni umurozi yabona asengeye nk'umuntu arakize ngo uriya araroga ngo biriya byose niwe ubikora ugasanga ni urugamba gusa uri guhura narwo urugamba ntabwo turubura ruhoraho ku muntu w'umunyamasengesho ntabwo urugamba burya udahuye n'urugamba ntabwo ubusenga ibyo amukano ndagacyuye uziko na Yesu yigeze gukiza umuntu ava ati uyu muntu ntago ari umwana w'Imana ahubwo afite abadayimoni ngo bitwa niba ari ba Belizebuli ngo akorana n'abadayimoni ba Belizebuli bishatse avuga yuko ntabwo bemeraga imbaraga z'Imana zikorera muri ni ntabwo bazemera namwe nibyo muhura nabyo natwe nibyo duhura nabyo bavuga ko ibyo dukora dusenga abadayimoni bikuzimu dusenga abadayimoni ko ariko turoga abantu ugasanga ibi byose biguriyeho ugasanga nawe ukabyemera ukavuga uti nkorera n'umwe ndamuzi ibyo rero ntibyirirwe kuvana mu mwanya ariko yuhuye niyo ntambara hari n'abaza ndetse bagahagara mu muryango bakagutuka cyane kugira ngo ukunde uve mu mwanya uhagazemo ariko kukuzi icyo aho uhagarariye uzi n'ikiri gukora wowe urifata ukikomeza akavuga yarangiza ukamubwira uti ndagushimiye nkunda akagenda izo ni intambara ariko se rwamba rukujeho nyine iyo ni intambara ya mbese nta zindi se muhura nazo zitari izo nyinshi intambara z'abasenga ni nyinshi noneho intambara abantu zabona nazo zishobora gutuma noneho bagwa bakava mu byizerwa wenda bakomeza bagahanura ariko baraguye izo ni izihe bagakomeza bagahanura baraguye yego izo ngizo nazo
izo nazo burya nabo bari gusengana intege nke ya ufite imbaraga mu gusenga ikintu cyose ntabwo kigukora ku mutima wawe urumva ufite imbaraga hari kimana yagushyizemo burya wawe ndasenga mu manegeka kuko akantu karaza kakikanga kakamunanura akaje kose ati binabishingutsemo nkabireka ariko wowe kuko ubuze ikiri gukora wavuganye n'Imana yawe ugomba guhamya ukavuga uti njye ngiye kubana n'Imana yanjye by'ukuri none iyo mana rero ugomba guhamanya nayo ukamenya icyo ugiye gukorera Imana n'iki Imana nawe izagukorera hanyuma ku kintu cyo cyane amafaranga ntago urebye cyangwa se mu kirere cy'umwuka ntago ujye ubone ashobora kuba yagusha abahanuzi benshi cyangwa ashobora kuba arimo agusha abahanuzi benshi muri iyi minsi birimo birashoboka ngomba kubagwisha kuko hari icyo hari igihe Imana ibaha amasezerano yabaha amasezerano y'amasezerano ibategereze ahubwo ntibamenye ko no kwitotombera Imana ari ikintu kibi ubwo rero akavuga ati noneho si Imana yavuze nanjye si Imana ndi gukorera ahubwo reka njyewe nigendere nigire mu byanjye mbivemo mere nk'abandi bose ariko ntamenye ko hari igihe Imana yavuze ko aricyo gihe izamuzamurira ikamuha bya bindi yamusezeranyije kuko yayubashye yatinda gutya kwaciye mu isezerano akananuka akajya mu mbaraga nkeya uri kumva nibyo byose wenda by'abantu yumva hanze kuri we nabyo bikamunanura byose bikikubitamo akavuga ati ubuke ndi gukora ni igiki se nakibereye nk'abandi bose ubundi cy'Imana yankoreye ni igiki ariko njyewe ntabwo ariko nabitekereje ntabwo ariko nabitekereje ahubwo numvise ko Imana yanzanye izikizi ikigiye gukora hanyuma uyu munsi wa none intumbero yawe ufite ni iyihe intumbero yanjye mfite ni yuko nkomeza kwizera umwami Yesu Imana yanjye kuko Imana niyo ikora ibitangaza ntabwo njyewe nagira icyo nakishoborera urakoze cyane hari ibintu wagiye uvugana n'Imana ariko birasohora ariko hari n'ibintu bitarasohora umwami Imana yavuganye nawe bimwe mu bintu utegereje wavuganye n'Imana n'ibi ibintu navuganye ako ngiye kumenyesha ibanga ntabwo ari ibanga urumva turi abanyamwuka mubyeyi wanjye ibintu wumva wowe ushobora no kuba wanasanze uvuga uti witeka avuganye nanjye ko azangirira ntya erega burijya ntabwo uzi yuko Aburahamu yigeze yakira abagabo babiri amaze kubakira abakiriye neza isezerano yari afite ribagize gutya bavuga ati umwaka utanga iki gihe uzaba ufite umwana abata ariko se njye na mukecuru wanjye turisaziye turabyara dute sara ngo barasetse ariko kuko yakiriye abashyitsi b'umugisha hari ikintu Imana yakoze ntigiye wabona hari ikintu Imana ikoze da niyo mpamvu mvuga nti mu bintu bavuganye n'Imana utegereje uri mu zabukuru ibyifuzo byawe bimaze kuba bikeya ntabwo nkungiye mba ndi kuvuga nti ariko se Mana umudamu wanteguriye ninde icyo ni icyifuzo cya mbere cyatagishamikiraho n'ibindi kumenya umwana nzabyara umwuzukuru ubu abuzukuru abafite ibyifuzo byaragabanyutse cyane muri iyi si ibyo byose hari ibintu gitegereje wavuganye n'Imana ni nk'ibi Imana nyine iravuga ntawe ukwica witegereje mfite amasezerano menshi ariko isezerano nayo ndi gusaba Imana muri ibi bihe yambwiye ni ryo kunyubakira kuzakubakira inzu imeze ite kuko nabonye no mu nzu ntatara ntaki ntiyabona niyo mpamvu twagiye hanze yakubwiye kuzakubakira inzu imeze ite niyi zinjya ntabwo nyizi nibyo urumva tubwiye ko ari akazu bagiye bagondagonda wenda tse yarimo aranatwereka ariko mu by'ukuri Imana izabigenza neza hanyuma rero umubyeyi turimo tugana ku musozo ariko uburyo Imana tuba tubibonera mu bantu mu bihe bya kera Imana yajya gukora igitangaza ikagira gutya ikohereza manu abantu bakarya ikohereza intumwa zikaza bakazirya ikabisubije abantu ariko mu bihe nk'ibi ngibi Imana isigaye igaragara mu bantu kandi mpamvu bavuze ngo nayo nshonje urangaburire se nakugaburira rya ati burya wagaburiye wa muntu ni njye wagaburiye none ko Imana tubibonera mu bantu kandi Imana yavuganye nawe uyu wa munsi wa none
ikifuzo ushobora kubwira Imana ngo ati Imana ndumva nifuza kungirira utyo watubwiye isezerano ry'Imana akubwiye ariko ikifuzo wumva ufite ubwira Imana ni ikihe ku buryo turamutse duhuye n'iki Imana avuganye nawe ushobora kujya guhurya ukajya kubona ukabona Imana inyuze mu muntu dukurikiye agasoza icyo wavuganye n'Imana ugakaba ari Imana ikoreye muri we ni nk'iki ikifuzo nsaba Imana nuko nanjye yangira neza nanjye nkabaho neza ikindi nanjye Imana ikanyubakira nk'abantu bagaragara nanjye nkamurikirwa nk'abandi ubwo rero ibyo byifuzo ndabifite kandi Imana arabinsezeranye kubaho neza ni nka gute kubaho neza kubaho neza nuko naba mfite ahomba yarahamaye ntabwo nahagaye ahangaha ariko kubwo isezerano yambwiye nyine yambwiye ko bitabatera nkunga bazantera inkunga ariko se kubyekenye no kurya byo kurya injya ku mpano y'Imana umva kurya kwanjye ntagavuga ku muceri ntereka mu nzu ntagavuga kakawunga ntereka mu nzu ntako kubira yena nkagura ikiro ndya gutyo mwambonye icyo gihumbi nyine nuko mbayeho ariko se mukunda kurya icyawe na muzeye wawe yena buriya umubyeyi wanjye ushavuga uti dukunda kwirira imyumbati abadukurikira kandi umuntu ufite ifamu y'imyumbati akajya abahereza imyumbati mukunda kurya icyo wawe nayo ngwaye urugero rw'imyumbati mama imyumbati nyine icyo mbonye ni icyo cyubonye nese ubu uracyafite akabara kurya imiceri y'amaferite nyir'imyumbati nyine nyifite niyo mbonye ububasha bwo kuyirya ndayigura ubwo narimo mbaza nyine muri rusange icyo mukunda kurya ako gaceri iyo tukamenye turakarya tukoma tuguwe neza kuko turanakaduhaye turaye nuko two tworoheje nuko tukabona rero turaramutse yerekana imikindi nuko tubaye Imana zakuremera ibintu byiza ariko nanone hari n'ibintu umuntu aba yifuza Imana igusajije neza rwose nsazije neza ariko si ukora amasengesho ukiyiza cyane ntiyakora pe kugira ngo ababyeyi bageze muri icyo kigero nta igifu kiba kitagifite imbaraga ku buryo ishobora kuresista ngo cyihanganire inzara ubu urabasha gusenga nyine reka mbiguhe ndasenga ariko sinakugana n'amara iminsi itatu amasengesho iminsi myinshi ubu ngukora nayo yakoraga imisengesho y'iminsi ibiri n'itatu nkayakora ari iki byose ariko ubu ngubu biri kujya bigenda bigabanuka bitewe n'ino no gukura ikindi buriya umuntu aguhaye ibyifuzo wenda nko kuri telefone urabyibuka dore ko umaze Imana ibirobeka mutwe wanjye nkabimenya cyane n'amazina urayibuka cyane njye nitwa Plaisir Plaisir cyangwa ntaganzwa amen ujunsengera no kuri kwimana ndagusengera ako ikintu uzabinsengera cyane ujunsengera Imana uvuga uti mana yanjye uri ya mwana w'umuhungu umwambika imbaraga umwuzuza umwuka wera mwinshi sibyo none usabira ibintu byerekeranye n'imbaraga z'umwuka wera no kugira imbaraga zo kunesha ibintu by'ibyaha ibyo byo rwose ni ibisanzwe mu ruhande rwacu njyane byo nshaka cyane rero ni humura rero ibyo umwuka azajya guhishurira nabyo ujye ubisenya ariko ibyo ngibyo nibyo njye mfite nzashaka kuza umuntu ndashaka kujya nkorera Imana uko ndeba uko ku buryo abantu bazaba bavuga bati nta gihombo kibamo kuko Imana nta gihombo kibamo nese ubu ngubu ntubona ko usaje neza uzi abantu bafite imyaka 64 badakijijwe bagenda bubunamye cyane hanyuma reka dusoze hari abantu benshi baraba badukurikiye kuri ZABURI nshya wenda tunabareke bakomeze imirimo barimo ndabizi neza yuko abantu badukurikiye harimo abantu bumva ibyo umwuka abwira amatorero hari abantu bagira ihishurirwa akaba bavuga bati uyu mubyeyi wacu tuzaza kumusura adusengere hari abari kuvuga bati uyu mubyeyi wacu hari agafuka k'umuceri mfite nshobora kumuzanira akajya asengera abantu ariko yizeye ko no mu cyumba agize ate afitemo agafuka ariko umukecuru uravuze ngo kuva zigaye ntabwo uratunga umufuka w'umuceri ni rimwe ni mu byabaye byabayeho rimwe mu myaka 9 ni rimwe ni mu byabaye abandi bantu zibo bariyaranje bakareba ukuntu babigenza abantu bakajya babatura
nyine ngiye rero byo nabwo nabirenganyiriza abantu imana yanumye gukora umurimo nabwo yanumye kugira ngo mbwire abantu ngo nibame ariko ndiho urakose muri nturiho undi umuni mubaze utunze stock y'umuceri mu nzu nugura nugura kubiro twese nituriho turiho rwose na Imana igira gutyo kakuremera ishimwe burya nanone iyo uyo ufite stock yuzuye mu nzu hanijye wanabwirirwa ntirirwa nanjye uzi uko bihari birashoboka birashoboka ariko rero ntabwo wakibagirwa ko bihari hanyuma turimo tugana ku musozi w'abakunzi bazabona nshya ntabwo turibuze kuvuga ibintu byinshi ariko kimwe cyo numvishije ni uko Imana ishobora kwemera ko umuntu ayikorera akayikorera neza kandi afite ibigeragezo ku ruhande cyangwa se hari byinshi akeneye atabasha kubona kandi ntibimubuze gukomeza gukorera Imana ariko kandi ndagira ngo mbabwire ko gukorera Imana nanone biracyakomeje nigeze kubwira abantu ndababwira ngo hari igihe kizagera ushaka umuntu uri bufashe ubibure hari igihe kizagera urebe muri stock ya cyangwa mu nzu yawe ubibonemo ibiryo buri kintu bimaze kandi warangiza kubihereza abantu uziko igisenyi ari abantu batari kurara mu nzu abantu ntabwo bari kurara nyumva se ko hari ibibazo bari kurara hanze kandi bafite amazu meza ngatekereza umuntu waturumbuye umuntu mu nzu amwirukanye ngo yanze kumwishyura akajya kumuraza hanze none nawe akaba ari kurara hanze yabuze kandi afite inzu ibintu bya bihinduka ushobora kuba ufite ibintu mu nzu rwose ukifuza umuntu uri buze kubihereza bikanga rero mu gihe ibyo bintu bitarabaho mureke dukorere Imana kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo tubitse ahantu ubutunzi bwacu ahantu hatagira inyenzi n'ingese uri kubyumva bivuze ngo rero abakunzi bazabona icyo kumwuka w'Imana bategeka gukora mukora uko nguko ariko kandi tukatuma dushima Imana ko Imana igishoboza abantu bayo kuyikorera guhera mu butoya ukageza no mu zabukuru kandi umuntu akayikora nta kindi kinarebyeho Yesu agumisha mu byo murakoze Imana namwe baho umugisha waguye mikorofone se ugasenga ushima Imana ko yatushoboje ukanasenga usaba Imana ngo abantu bazakurikira kino kiganiro bizagikira bibambarira mu bugingo bwabo ikibazo nta kibazo Imana nziza Imana ikomeye niwe nyir'ububasha niwe nyir'ubushobozi uri umunyembara gusumba byose kandi ushobora byose ntagiye akikunanira mu ruhande rwawe muri aka kanya Uwiteka nyir'ingabo Imana wanyohereje abashyitsi Imana Uwiteka nyir'ingabo kandi nabo Mana Uwiteka nyiringabo bakubashye kandi nabo bari kugusaba kugira ngo nabo Mana Uwiteka nyiringabo bagirire urugendo rwiza nawe urugendo Mana Uwiteka nyiringabo wanyujijemo nabo baruhabwe nawe Mana uri mwiza kandi urashoboye uri umunyembaraga ujya ukora kandi bigakoreka aba n'abana bato wohereje mu ruhande rwawe ujya ngo mushobora byose bagutumikire ariko Uwiteka nyiringabo ubabashishe kandi ubakomeze mu rukundo rwawe n'ineza yawe nabo bajya bagenda mu bwiza bwawe Mana Data twese uri mu ijuru rero muri aka kanya mbasabiye umugisha utagabanyije kuko babashije kukumvira kandi no kumva barakumva Mana Uwiteka nyiringabo ukomeze kubakomereza mu mbaraga zawe kandi Mana utugirire neza mubibanezeza no mubashimisha nabo bajya babihabwa nawe kuko Imana ari ukundi uri Imana y'amahoro dore ndabashimiye rero kuko Mana Uwiteka nyiringabo bagejeje ikirenge kuri umugaragu wawe umujakazi wa Mana Uwiteka nyiringabo umukozi wawe ndakwinginze kugira ngo mushobora byose nabo uzabaho uyu murimo nawe uzabasindagize mu rugendo bari kugenda nawe uzabakomerezemo uri Imana nziza uri Imana y'amahoro rero ibyo ngusaba Mana Uwiteka nyiringabo urabizi urabisobanukiwe ariko tubifashwemo nawe tubirengerwemo nawe uri Imana nziza kandi uri Imana ikora ndakwiringiye ko turi kumwe nawe mu bushobozi mfite urabuzi mu bubasha mfite urabuzi Mana nkorera wowe ntabwo nkorera umuntu ariko Uwiteka nyiringabo ufite ububasha n'ubushobozi ibyanjye byose urabizi kandi Mana Uwiteka nyiringabo ume kubyitwaramo neza
kandi ubimbashishemo mana ndakwinginze kujya mwamushora byose ubikore ubikorere kwiyubahisha aba bana bato bageze muri ingando mana ubagirire neza ndakwinginze kujya mwamushora byose ibyo bagusaba nawe bajya babihabwa nawe kandi ubashe kubagirira neza mana uteka nyiringa byangira bizi kandi urabisobanukiwe nuko uteka nyiringa wikorere uri imana isobora byose ndakwinginze kugira ngo mwami yose bijye bikorwa nawe kuko uri imana nziza urashoboye rero ntakijya kikunanira nizeye ko ndi kumwe nawe kandi ukomeze ubane natwe mu izina ryawe Yesu amen.